Kunsambanya, then mpita nsinziriye, ngendanira ko. Nkurikije ibyo nkeka. Ukeka ibiki? Uri gukeka ibiki? Na career ubamo muri sinema, bya bindi byose ubamo nyine n'ubucuruzi, abantu bumvise ko uri nk'isugi bashobora gutangara. Nanjye simbizi. Kandi ugasanga Banagukubita ahubwo uvuze. Ugasanga ari byo. Mfite ibyo bintu byibara bibaza. Igisanzwe ni iki? Kubyara cyangwa gutakaza ubwo busugi? Byose, wabyara, watakaza ubusugi, ni ibintu bisanzwe. Uhagaze he wowe? Noneho nkanjye uhora ubikora buri munsi, byazanira ikibazo. Si muba muri fun se, aho usanga ku mugoroba muvuye muri refegitwari Ndabyibuka. ku wa gatandatu cyangwa ku wa gatanu? Bamwitaga gufunga inguni. Mugafunga inguni mu gihe bamwe bari kureba filime, nawe mukaba mufite indi muri kureba. Kitanagiraga ubwoba, numvaga sindi, numvaga n'ibijyamo biri bube nk'isukari. Noneho ugasanga ari nk'ahantu ugiye nko gusaba serivisi, kubera ko uri umukobwa bakagusaba nyine ukabona ko ari bugwe akakubwira ko aguha serivisi, nawe ari uko wabanje kumuha ku mutima wanjye njye mba numva. Aha ku mutima wumva uri Mba ndumva ndi number one. Aha, ubwo urumva noneho dukeneye kubishyira no mu bikorwa kugira ngo uzagere ku nzozi zawe nk'uko ubyifuza. Ni ibiki birinda Ivy gukira vuba no gukira buhoro buhoro, cyangwa se gutinda gukira? Ni iki cyiza kuri Ivy? Ninde se wanga gukira vuba? Kuri wowe ukunda gukira vuba? Ndabikunda. N'inzira binyuramo? Nditinyira, singiye kwipfira. Ni iki Erega cyaguteye? Biriya bintu bajya babikora, abantu bamwe na bamwe bagapfa. Hari igihe ushobora kugenda ngo ugiye kuvanishaho inda, bakaba banakwiba n'ikindi kintu cyo mu nda utazi. Bakajya nko kunyongera se nk'ikibuno, none turashize. Waranze kumuha? Shacita. Cyangwa se nawe agatinya kugusaba iyo gahunda kubera ko azi ko Yesu Mana! Kubera ko ari akabebe cyangwa wenda adahari. Oya. Hmm? Nzabanza numve. Aba agukunda yaragupfiriye ariko atagusaba, kandi ubona ariho bishyira agana nta kintu agusaba, kumbi azi neza yuko Yawe. Ababababa. Ariko si ubwo ntabura kubimenya. Wabibwirwa n'iki? Ah.